Isomo ryacu ry'uyu munsi, ahangaha tugiye kuba twareba uburyo dutondaguriza inshinga nk'umutima w'ururimi rw'icyongereza, aho dufite regular and irregular verbs. So irregular, iyo tuvuze irregular and regular verbs muri ino somo niho tugiye gusobanukirwa neza nuko izi verbs zikoreshwa. Muri rusange, what are verbs? Verbs are words that show action or a state or an event. Verbs zerekana igikorwa state umuntu arimo cyangwa se zikerekana igikorwa runaka kiri gukorwa. They are the heart of every sentence because they tell us what is happening. Niwo mutima wa buri nteruro yose kuko nizo zitubwira ikintu cyose kiri kuba. Urugero nkaba navuga run, eat, think, sleep, dance, have, become. Dufite run yo kwiruka, eat yo kurya, tukagira think gutekereza, sleep gusinzira, dance kubyina, have yo kugira, tukagira na become yo kuba. Mu Kinyarwanda muri verb twavugaga ko ari amagambo agaragaza ibyo dukora cyangwa se ibiba. Mu rugero dufite harimo gukina, kurya, gutekereza, gusinzira. So regular verbs are verbs that form their past tense and past participle by adding ed or sometimes d. So izi ni verbs iyo tugiye kuzishyira muri past, izo zitwa regular verbs, twongeraho ijambo ed cyangwa se tukongeraho d. Aha dufite icyo twita base form. Base form ni verb itarongerwaho ya ed, verb iba dukuyeho ijambo to gusa ubundi igasigara ari verb. So iyo niyo twita base form. So base form iba ari play, tukagira past simple ya ikaba played, tukagira past participle hinduka played. Example hano dufite igihe yahindutse gutyo dushobora kuvuga ngo I played football yesterday. Mu gihe igiye muri past urabona ko twongeyeho ijambo ed gusa. Iyo niyo twita regular verb. Urundi rugero dufite ni work, worked. She has worked here for 2 years. Yakoze ahangaha imyaka 2. Ubwo aho ngaho ni verb ifite ed, iyo tuyita regular verb. Ahandi dufite ni clean, cleaned, we cleaned the house. Ahangaha twasukuye inzu. Ahangaha ni verb yongerwaho ed ikaba ari regular verbs. Tukongera tukagira verb ariyo urugero watched. Aho ni muri past na past participle. So iyo tugiye rero kuvuga urugero turavuga ngo he watched TV last night. Izo nizo twita regular verbs. Ni verbs zongerwaho ed muri past ndetse na past participle. Amategeko yo mu gusparinga izi verb mu gihe uri kubivuga, iyo verb irangizwa na twongeraho da. Naho iyo urugero turavuga ngo loved, ntabwo twongeraho ed, iherwa na twongeraho da. That's the rules for swearing. Noneho iyo isozwa na consonant kandi ikaba ari regular verb, urugero ikaba iherwa na y, ikaba iherwa na consonant dutangisheho ya, ahangaha icyo duhindura ni ya ihinduka i tugateranyaho ed. Urugero nk'aho navuga ngo studied. Okay. Ahangaha gatatu, if it's short and ends with a one consonant, iyo ari ntoya ikindi ikaba irangizwa na consonant imwe, urugero twaba dufite CVC, consonant plus vowel and consonant, zikaba cyangwa se tukaba dufite double last consonant ku musozo wayo, aho twongeraho ed. Urugero aho ngaho to doubling consonant ubundi twongeraho ed. For example, dufite stop. Kuhahera dufiteho top as consonant, vowel and consonant. So for here we will double the last consonant, then we add their ed. So in Kinyarwanda we have dushobora kubisobanura ko ari amagambo akurikiza itegeko ryo kongeraho ed mu gihe cyashize. Nizo verbs twita regular verbs. Tukagira nizo twita irregular verbs. Hangano kugira ngo ubashe kugenda uzimenya. So irregular verbs, those are verbs that do not follow that add ed rule. They change in different ways or sometimes don't change at all. So irregular verbs ni verbs zihinduka bitagendeye kuri ya tegeko ryo kongeraho ed mu gihe usoje
izi ni verb zidashobora no na rimwe no kuba zahinduka iyo bibaye ngombwa. So ahangaha dufite base form urugero go ihinduka went muri past, then muri past participle ikaza ihinduka gone. Then example turavuga ngo she has gone home, yagiye mu rugo. Let us continue. She has gone at home, yagiye mu rugo. So another irregular verb we have here is eat. Eat ihinduka ate cyangwa eaten. Twakusoma ate cyangwa eaten. They have eaten lunch. So urabona ko ahangaha ntabwo ya past simple cyangwa past participle, they don't follow that law where we add ed. Ntabwo zikurikira amategeko aho twongeraho ed, zigendera n'amategeko yazo uko zibishaka, ubundi zigakorwa mu buryo bwazo butandukanye. Tukagira take ihinduka took, ubundi tukagira na taken. Ahangaha ndizera yuko izi verb mugomba kugenda muzitoza ko nabahaye list ya verb nongera nyibahe kugira ngo mubashe kwimenyereza kuba mwazikoresha. So hano dufite come ihinduka came muri past, twagira muri past participle n'ubundi kaguma come. She has come early, yaje hakiri kare. Tukagira put idahinduka hose, ntabwo ihinduka hose. So there is no single rule for regular verbs, you must learn them by heart. So nta tegeko rihari rihuza izi verb zose, ahubwo izi verb zose ugomba kuba wazimenye mu mutwe nyine, ukazimenya ukamenya uburyo zikoreshwa. So mu Kinyarwanda amagambo adakurikiza amategeko niyo twita aya magambo twakwita nk'inshinga. Izi nshinga niyo adakurikiza n'amategeko ya ed niyo twita irregular verbs, ahinduka mu buryo butandukanye cyangwa se nahinduke na gato. Mu buryo rero bwiza bwo kuyamenya no kuzifata mu mutwe ukamenya uburyo bwo kuzikoresha. So quick tips for running verbs. Uburyo bwiza bwo kwiga verb ni uko ugomba kugroupinga verb zifite article zijya gusa ukazigroupingira hamwe. Urugero niba dufite I, A, U, sing, sang, ukamenya izo verb nizo zitangizwa na a, ukamenya uburyo ushobora kuba wazivuga mu buryo zitondetse bigendeye kuri alphabet. Ukamenya sing, sang, izo ukazimenya uburyo bwo kwiga zino irregular verbs. Ukamenya ko i ihinduka a igahinduka na u mu gihe tugiye kugira gute, mu gihe tugiye kubikoresha muri past simple, kuzikoresha muri past simple na past participle. So niba verb irimo i, iyo i izahinduka a, iyo a nitujya gushyira muri past participle hinduke u. For example, sing, sang, sang, drink, drank, drank. So hano dufite same form or tenses. So hari izifite no zifite form imwe kuri tenses zose, harimo iyi put ihinduka agomeza kuba put, iyi ngiyi igomeza kuba ari imwe zidahinduka. So ugomba rero kuba wakwitoza interuro uri kuvuga, utitoza amazina gusa, ahubwo ukagenda witoza uburyo uzikoresha mu nteruro. Ubwo nibwo buryo ugomba kugenda uzifata. Ikindi nuko ugomba kuzisubiramo umunsi ku munsi kuri izo verb zikunze gukoreshwa, ukagenda uzisubiramo kenshi cyane gashoboka kugira ngo uzimenyere, kandi ukazisubiramo uzikoresha hehe mu nteruro, ukagenda utekereza ku nteruro uzandika. That will help you. So ikindi iyo mu gihe uri practicing ini practice tugiye gukora, ino practice ugomba ku identifying regular ndetse na irregular verbs here. So hano dufite work, iyi ngiyi ni regular verb work. So na buryo buhari bwo kuvuga ngo uburyo ubuzitamayininge nuko ugomba ko buzizi, ukabuza izo verb za regular verb, ukabuza na irregular verb, ukagerageza kuzimenyera. Sleep iyo nayo ukayimenya ko ari irregular verb ihinduka slept. Tukagira paint ihinduka painted, iyo ngiyo urumva ko ni regular verb. Tukagira eat ihinduka ate cyangwa eaten. Tukagira stop ihinduka stop. This is regular verb. So mu gihe tugiye kuzuza hano muri exercise n'ubundi turi gukora, aha dufite aho tugomba kuzuza yesterday I -- football. I played football.
ejo hashize nakinnye umupira. She has dash dash write a letter. She has written a letter. This is present perfect. Tugenda tubirebaho neza uburyo uzikoresha mu gihe uri gutondagura, mu gihe ukuba akazina nteruro. Don't worry, niba hari ibyo uri kubona ukabona ntabwo ubizi neza uburyo turi kugenda tubikora, but you will know it. Okay, aho ngaho niho dukoresheje past participle. They went to the market last week. Bagiye ku isoko icyumweru cyashize. Aho ngaho ni muri past, mu cyumweru cyashize. Aho numva ko ni mu gihe cyatambutse, niyo mpamvu dukoresha they went to the market last week. Tukagira clean. Clean ahangaha mu gihe tugiye kuvuga twasukuye icyumba cyangwa igikoni, turavuga ngo we clean the kitchen. Cyangwa niba twavuze icyumba ni clean the room, niba ari kitchen we clean niba ari igikoni turavuga we clean the kitchen. Okay, good. So niba ari mu gihe cyatambutse, ariko niba ari ubungubu tuvuga ngo dusukura igikoni, we can say we clean the kitchen. Dusukura igikoni. So ndashaka ko translatinga zino nteruro rero ukazishyira mu cyongereza niba ushobora kubishobora. Nasinziriye neza, urabizi ko wabonye verb ya sleep muri past yayo bari slept. So you can say I slept well. Yanditse ibaruwa ejo hashize. Ahangaha tugiye kuba twashyira ino sentence muri past. Yanditse ibaruwa ejo hashize. He wrote a letter yesterday. Twagiye ku isoko. We went to the market. Twakoze isuku mu rugo. We cleaned at home. Twakoze isuku mu rugo. So summary, dufite verbs aho ziba zihwanye n'ibikorwa cyangwa se ibintu umuntu arimo, state umuntu arimo. Tukagira regular verbs ihinduka ed for past mu gihe tugiye gukora muri past. Tukagira play ihinduka played mu gihe tugiye gutondagura muri past n'ubundi. Tukagira irregular verbs zidahinduka. So this they change and predictably. For example, we have go ihinduka went. Tukagira izo verb rero ziri irregular verbs, you have to memorize them. Mufite kuzifata mu mutwe, ikindi ukazikoresha mu ntebe. Ibyo bigufasha kuba wazifata vuba kandi ugashobora kuzikoresha. So mbere yuko rero tujya ku rindi somo aho tugiye kwiga auxiliary verbs. Ni izihe, ziba bimeze gute, ukamenya uburyo ushobora nazo kumenya izo arizo, ko turi kwiga amoko ya verbs. Then later turaza kwiga uburyo ushobora gutondagura inshinga, and I hope it will be very good for you. So rero ahangaha tufite izo twita auxiliary verbs cyangwa izo twita helping verb, nizo tugiye kubanza kuba twakwigizaho mu rindi somo rikurikiye, ubundi tubone kuba twakwinjira mu itondagura ry'inshinga. So nizo isomo ryabafashije gusobanukirwa neza na what we call regular verbs na irregular verbs, kubasobanukiwe n'itandukaniro ryazo. Ubundi reka dusubire mu isomo rikurikiye. I love you so much. This is still your teacher Isaac. Bye.